impimbara barwanyereka mbaganirireho inganzo yanjye ubumbe mu nka no mu nkotanyi mbakumbu zitaha ry'inka zitaha zivumera zihogera nazi kubakuba ikigombe zishaka incamutwe zazi n'urwari rw'amajwi yazo rwakanganije nariya marungu igira ngo nimuruzo y'intambara ariko mugoroba ndabakumbuje mwa bantu n'amapfizi y'ubukombe ariho igimira n'imbyeyi zihamagara izaza amariza arangara ahogera n'incamutwe zica ibintu biradogera nyoberwa icyo zigamije naho zishaka inkirizo y'impimbara barwanya ngo zikunde mu byimba zikuritse ubuhunzi n'ingoma y'igitugu n'ayo makuru murafite ku buryo burambuye nangwa nyabaye ku buryo burushaho gusobanuka nizaterera imwe amabanga nka 200 igengera ngo n'umwijuto n'umwishungo mbanza kwidima ndabikerensa zungamo ziyaterana umujinyi inganzi ndemye mikomenzi kubya neza nafite umwiryo umwuzukuru wa kareba nzamura ibenda ry'ubutahiro wa mutsinzi Paul gewe ndangandakimenyesha ni mbindi ya mukombozi vomera indoro y'impunge ku maso nyikiriza nyihongera ibikubye ndababwira mbindi ya mukombozi yatebeje umubiri amaribora itemba ibiro byombi kaba smart igatunga ipeta beautiful kubera ubwiza bw'umanyateye abirangamerere ku gihindura inyito batangira kujya bayitera rumuri njya cyarubuka yashumitse umubiri nanira inyamaswa za game kubera umutima wuzuye imbabazi n'urukundo gore twari incamutwe mu nkora yirinda ipisine ibyaha bya game ni ibinyamibwa amaze irakunda ubwitunga ndiguri yo kurwana nicyo cyantaratambiriza rya nkondo nkuru na murumuna wayo frontline kamanda y'inyamibwa atera imurebe umwanya wazo amariza y'impeta amaze arakunda ubwaterera kimwe amajugu ya mukambwe nicyo cyarubambira na murefu yatumye amahembe kurira yezi yamara munsi na supporting ndabure ku kigombe na rya rwamanga yategeze itsimbarara kuzaza umaze bukeyinze ku mudari w'ishimwe nzikuritse urugamba nk'abatabazi nyakutabarwa nicyo cyakaye n'amakanyuzi yavuke na mbibi nk'ayo muromba muremure kiroko cyanyabaye urafunitse umubyibuhe kurizamo kugumba kubera kumva nabi vuga speed nka zimiyange star itararenga buzukuru bakareba twateranye nicyo cyaruguruka na riyonga ijigije inyamibwa yakondogoje amahembe igahora icengana n'agahunga muri kurashe ngo atayivana makeup ku maso kubera umwihuriro w'inyamibwa iyo niyumvaga nabi yarushaga abagemu ba Tanzania mwabantu umwe nicyo cyakarangira uhamirizanye n'abarongo yarondogoje ababyeyi bahagarika amaraso akora akanama ko yemba ifata agakonje ko kwikuritsa amezi 9 akabaronga ari nako yigumbatiza ipasinze tuyibatiza narongo precious njya cyarushabuka bitamo byarwa akareba inka yanze kugondera izindi ye gishoka igahura itwara ubugabuge nyita kondera kubera uburyo agumanya ateye umufumba kumva nabi muhindura inyita atangira kujya yigitaba rye Mozesi nicyo cyakaromba songa y'ingabo ziza niza atari boye ingondika bigisonga muzi umutwe kubera ubugabo itwara aterwe yamerera kuyegura inganje ubugabo nk'icyamamara ikinyambi gasa n'ingeri nziza umwami Rwabugiri aterekeye mu ngoro y'umwogabyana nicyo cyamushamba ndege mukamaru yinje imfizi y'umujinya mwinshi yabambi urugo rw'ingeri mwene kinatabara heramo igitondo gitangaza cy'ururimi kagera rudahumba inteko yagemye yuje igihumbi ashanye guterwa umuhirimbo umunsi wirakiruharamba nicyo cyagode zimase bihugu bya karanka yambara inyenyeri mu rwogo rwamo rusanganira impeta abanyabihugu bakubona bayisanganiza imidari maze umudende wambara nk'umurimbo ihugujemo neza abayirebagenye intakagoro.